Heyo, ladies and gentlemen, kwa kundi nyine ikiganiro cyo The Quiz Talk Show aho tubakunda cyane tukabashishikariza gukora subscribe, like and share. Tubazanira abantu batandukanye tugenda mu muhanda, abantu batandukanye on the street, tuganiriza abantu bakagenda batugezaho ibitekerezo bitandukanye by'ukuntu ubuzima bw'abaturage bukwiriye kuba bumeze. Nawe rero tuzakugeraho. Where to call and subscribe, not to kunde. Alright. Thank you. Quiz Talk Show out to Genda. On the street, kumuhanda ngira ngo murabibona twibereye ku muhanda. Ariko kandi tugenda duhura n'abantu batandukanye, abataramu batandukanye, abana bafite ubwenge, abana bafite icyo bageza kuri community ngari, community ihuriyemo ingeri zose z'abantu, basaza, abana, abasore, bakobwa b'inkumi, abo rero bakagira icyo batangariza bagenzi babo. Reka twakire umwe mu basore duhuriye on the street turimo twigendera yibereye mu kazi ke, avuga ati ntabwo nagenda ntababwiye nagize icyo mbatangariza ku bijyanye n'ubuzima bwo muri iyi minsi. Reka tumwakire. Mbese wowe twakiriye witwa nde? Amazina wanyita Mukama, namazina Mukama Janvier, namazina yanjye. Okay, witwa Mukama Janvier. Anyway, natwe rero turi mu kiganiro The Quiz Talk Show, tugenda twakira abantu batandukanye bakatugaragariza ibitekerezo byabo, bakagira ibyo batubwira, bakagira uburyo batubwira, donc bagaragaza amarangamutima yabo ku cyo urubyiruko rwo muri iyi minsi rushobora kuba rwakora kugira ngo ibihe byabo birusheho kugenda neza. Urebye muri iki gihe abanyeshuri barimo barava ku bigo bavuye ku mashuri, ntabwo babura ukuntu abanyeshuri bagenda bitwara mu buzima bugiye butandukanye bwa hano hanze, cyane cyane urebye amasikorere ukuntu baba bameze mu bigo, ukuntu baba bameze mu bigo, ni abanyeshuri usanga nk'iya terime ya DJ Pass ngo ubushyuhe kabisa. Anyway, tuvuye kuri street duhita twinjirana asanzwe akorera ibikorwa bitandukanye hano, nahajya yakirira abantu iyo bamusuye cyangwa se abakiriya iyo bamugereye muri ateri. Ariko uyu munsi ntabwo turi bubereke ibikorwa bye, murazi kutwihanganira nta kibazo, ibyo turabizi ko mudukunda nta shyari kabisa. Okay, reka rero dukomeje interview. Hari ahantu yari amaze kutubwira ko ngo abana b'abakobwa barimo baza mu biruhuko bitandukanye bafite ubushye nka ya mvugo yo muri iyi minsi. Reka tumubaze icyo yari ashatse gusobanura. Urebye abakobwa cyangwa se abahungu, hormone zabo zarahindutse. Ni babandi usanga iyo umuntu avuze ngo bafite ubushyuhe, ni babandi usanga bagenda bahari abatwita amada, banduramo indwara zigiye zitandukanye biciye mu bintu by'ubusambanyi bitewe n'ubushye bavuga bafite. Ariko nyine ntabwo ari ibintu kuri iki gihe, ni ibintu ubona byazamuye indi, byafashe indi ntera. Rero ikintu umuntu yakora ni ukuganiriza urubyiruko ibintu bikagenda neza, nyine ukabaganiriza muri ko bagomba kwirinda ibyo bintu, cyane cyane nk'abangaba bavuye ku ishuri. Ubusanzwe urubyiruko ruganirizwa bashyize hamwe, babatumyeho mu nama zitandukanye, cyane ko hari na komite cyangwa se hari abayobozi bashinzwe urubyiruko, haba mu midugudu no ku nzego zitandukanye z'igihugu cyacu, uhereye mu mudugudu ndetse n'isibo. Ariko se muri iki gihe hariho corona, ngire ngo hari ikibazo cya corona, urwo rubyiruko rwitware rute? Ubundi urubyiruko nibo bakwiye gufata iya mbere mu kurinda abaturarwanda covid 19, kuko urebye hari gahunda zagiye zishyirwaho n'uturere ndetse n'urwego rw'igihugu rw'aba youth volunteers. Bavuze aba youth, ntabwo bavuze abasaza, bavuze urubyiruko. Urumva ko na leta yarabitekereje isanga ko urubyiruko aribo bakwiye gufata iya mbere mu kurinda abaturage no kubafasha kwirinda iki cyorezo cya covid 19. Alright, tubibutsa ko ikiganiro cyo The Quiz Talk Show tuba dufite umuntu twahuriye on the street, baba hari uburyo bushoboka tukicara tukaganira, akagira ibyo atangariza Abanyarwanda cyangwa se abakunzi bicano. Hanyuma rero
tugana ahasoza ngire ngo mwumvishe ko yavuze ko urubyiruko rwageze mu biruhuko muri ibihe bidasanzwe bya COVID-19 bakwiriye kugira iki kibazo icyabo bakarushaho kwirinda bagafatanya n'urundi rubyiruko rwari rusanzwe aho mu midugudu rubungabunga cyangwa se rushinzwe kwita ku buryo bwiyubahirizwa ry'amahame yo kwirinda COVID bafatanye kugira ngo turusheho kumererwa neza. Reka rero dukomeze gato mubaza utubazo nk'uko mumaze kubimenyera. Ngira nta nkabaza umuntu duhuye utubazo tubiri dutatu ibyo ashoboye akabisubiza neza, ariko kandi yaba hari ibyo adashoboye tukamufasha kubimenya. Reka rero muriteguye? Alright, ibanze wibutse abakunzi wawe amazina. Amazina ni Mukaba Janvier. Alright, Janvier uriteguye neza? Ntabwo ufite? Alright. Ntabwo ari urukwavu. Ladies and gentlemen, ba followers wacu, bafana bacu. Alright, anyway. Ikibazo cya mbere. Ministri w'intebe yitwa nde? Ako komana. Abashuti banjye mu mamashyi aragikoze. Oya, ariho. Ariho rwose, ariho muri uyu mwaka wa 2021 aracyari ministri w'intebe mu Rwanda. All right. Hanyuma rero icya kabiri. Ubusanzwe twavuga nk'icyo twita General Assembly, General Assembly ngire ngo turabishakisha mu Kinyarwanda ni nk'inteko ishinzwe ishinga amategeko igizwe n'imitwe ibiri. Waba uyizi? Ndumva nyizi. Yego, ngaho katwumve. Harimo umutwe w'abadepute, umutwe w'abasenateri. All right, umutwe w'abasenateri yagikoze cyane, umutwe w'abadepute n'umutwe w'abasenateri. Hanyuma rero ngiye kukubaza ikibazo gishingiye ku bihekane uheruka kwiga ukiri mu mwaka wa kabiri. Nizere ko witeguye. Ndagira ngo umbwire ijambo rimwe ririmo igihekane nya. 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 Na na ta na ya nya. Ibintu byo mu wa kabiri si urumva imyaka atari myinshi. Wa kabiri primaire. Urumva twarizemo ijambo intabire. Intabire kabisa. Nshuti bakunzi bacu, tubashimiye ko mwadukurikiye. Biba ari umwanya muto dufata tugakomeza duhura n'abandi bakunzi bacu. Mwumvishe ko uyu twari duhuye rwose ni umuhanga bihagije. Ibi ni ukubabwira yuko hari ubumenyi butandukanye buba bwaragiye bwubakirwaho, ugasanga abana cyangwa se n'abandi bose barabwibagiwe ngo bwizwe kera tukiri primaire. No, ubumenyi bwose iyo bwubakiweho bugira aho bigeza umuntu, bugira aho bugeza uwabukurikiye. Icyo bishatse kuvuga, wa mwana we uri mu biruhuko, fata ikaye yawe usome ndetse unahere kuri bya bindi wize maternelle kugeza mu mwaka urimo none. Ndabashimiye ikiganiro cyo naho butaha. Njyewe presenter wacyo ni Ngabo Edson. Thank you very much.